بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم إنا نعوذ بك من النار دكم كل حديث يامكم يابرين كريم رياض الصالحين igitabo cya ubusitani bw’abakora ibikorwa byiza gitabo gitabo ari ari hadithi zubakiye ku buzima bw’abantu tubamo bwa buri munsi turi mu muryango wa gatatu muri iki umuryango ujyanye no kwihangana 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 kwigisha abantu dore ko urwo zose zibaho يقول المؤلف رحمه الله وعن أبي يحيى صهيب بن سنان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له رواه مسلم حَدِيثِ رمجي توشاء الإمام مسلم رحمه الله إيمان مجرير موي لِحَدِيثِ فكري أبي يحيى صهيب بن سنان إيمان ميشي مري ويرم صحبه نميما صلى الله عليه وسلم صهيب بن سنان صهيب وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن إيمان محمد صلى الله عليه وسلم رفز جلتي عجبا لأمر المؤمن <coughs> عجبا لأمر المؤمن. أتي كل قبيض إن أمره كله له خير. ati mu by'ukuri ibikorwa bye byose biba ari byiza kuri we wareise agari kare ahadeni iraremo meni ati kandi ibyo ntago ari ibya buri umwe uretse ko ari umwihariko kumwemera ni ukuvuga ngo ubuzima umwemeramo ni ubuzima butangaje cyane kuko ibye byose kuri we ni byiza ati kandi ibyo ntago ari ibya buri uwo ari we wese uretse ko ni umwihariko kumwemera

ni ibyo bikaba ari byo byiza kuri we hadita iyakirawe na musirimu iyi hadita reka tuyisobanurireho mu buryo bugariho gatoya iyi hadita itwereka uburyo ubuzima umwemerera abamo ari ubuzima butangaje cyane kandi ko ubu buzima umwemerera abamo ni umwihariko we ntago ari buri wese wabasha kububamo kubera ko buri kimwe cyose ahura na cyo kuri we kiba ari cyiza iyo ahuye ni icyiza ashimira imana bikaba ari byo byiza kuri we iyo ahuye n'ikibi arihangana nabwo bikaba ari byo byiza kuri we ni ukuvuga ngo ntabwo ahura n'ikiza ngo asaragurike ngo ariko nahura n'ikibarwara ra ahura n'ikiza akishima nk'umuntu akanashimira Allah bikaba byiza kuri we yahura n'ikibi akihangana bikaba byiza kuri we ntumesa mama wari usarama ariko muri iyi hari igihe yashyizemo ikintu gikomeye cyane aravuga ati warayisaga reka irarimu min ibyo si ibya buri umwe uretse umwemerera amana gusa ni ukuvuga ngo umwemeramana niwe ushobora kugira inema yo kubasha kubaho muri ubwo buzima buri kimwe cyose anyuzemo akakinyuramo neza yagera ku cyiza agashimira imana bikaba byiza kuri we yagera ku kibi akihangana bikaba byiza kuri we kandi kwihangana kudakurikiwe n'amagambo kudakurikiwe n'iki kudakurikiwe n'iki kwihangana akagubwa neza n'iki imana imuhaye ariko mutumeso ni aho yashyizemo kondiseri aravuga ati ibyo si ibya buri umwe keretse umwemera niwe ubaho mu buzima nk'ubu butangaje yahuye n'ikiza arashimira bikaba byiza kuri we yahura n'ikibi akihangana bikaba ari byo byiza kuri we ahariho inyigisho dukuramo ni inyigisho zo kwihangana nk'uko turi mu muryango wigisha kwihangana turi mu isomo ritwigisha yuko niba ari ikiza uhuye nacyo shimira allah niba ari ikiba uhuye nacyo kihanganire nacyo umenye yuko ntaho wari kugikwepera nuramukubayeho muri ubwo buzima uzaba mu buzima buryoshye cyane nta kintu na gito kizajya kigutungura uhuye n'ikiza shimira uhuye n'ikibi ihangane kwihangana kudakurikirwa n'amagambo kudakurikirwa niki hadahoa ubwo ni ubuzima butaberwamo na buri wese ntabwo ari buri wese wabasha kububamo ubasha kububamo aba ari umwemeranya we mutumeso na mwari usabwe n'amareyo yatangiye atangara cyane ati ibikorwa by’umwemera biratangaje ubuzima abamo ni ubuzima butangaje butaberwamo na buri wese uretse ukwe uretse umwemeramana nyakuri b'isilamu وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم